Anjama anjama, vuga vuga vuga, kavugiriza induru vuga. Mubumenyeranye ntabwo. Excuse me, ngo mubumenye? Ariko- Mu guki? Oya, ndi kukubaza, ubushani yahindutse igikara, niyo mpamvu waje kumureba? Oh, abahungu bose tutakundana nawe bivuze ko tutaba inshuti? Waje hano uje kureba Shani? Of course, udahari. Ntabwo ari ukureba, bivuze ko ntabwo ari ukureba batwinjirira. We Wowe watwinjiriye nabi. Zuba, ndakeka uranzi neza. Oya. Ntabwo ndi Nanjye nk'abandi rero- wirirwa wifotora uko ushaka. Okay, nanjye Ntabwo rero uranzi. Zo zo. Shut up. Wagiye mu Ntabwo ari rugo. wowe. Oya, Wagiye oya, wubaha oya, ariko. Oya. Ibi ntabwo ari musaza. Twumvikane. Birakureba, birakureba niba ari musaza Ese wawe. Zo, wajya wiyubaha? Niyubaha mu biki? Ese ubundi wowe wacudikanye n'uyu mukobwa kuva ryari? Kurebaho iki? Wowe umitira abantu ngomba kuvugana nabo. Ntabwo ariwe ndi kuvugana nawe. Ese uba wumva utwaza Ndimo nk'Imana ndakubaza, umuhungu mwiza usoma Bibiliya w'igitangaza, urongera kunsubirira, urongera kumvugiramo, njye nawe turashwana, kuko buraba ari ubwa mbere n'ubwa nyuma nje muri iki gipangu. Rero ziba, ufunge umunwa, ndi kuvugana na Shani. Wagiye ugira discipline, wararezwe Wowe. cyangwa ntabwo warezwe? Oya, wintunga Wowe urutoki, wintunga urutoki. Ntubure Ibintu byose ukora. N'urwanjye nanjye nturunuka. Zo. Wese kuri kurunuka. Zo, ndakubaha, ariko nanjye Ndi kukubaza uyu mukobwa.